Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageze amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri wa gatandatu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari kumwe na Madame Jeannette Kagame bafunguye ku mugaragaro ishami rya Afurika ry'ikigo mpuzamahanga cy'ubuvuzi cya IRCAD Africa rizajya ryifashishwa mu bushakashatsi n'amahugurwa ku ndwara ya kanseri naho umwarabukazi witwa Moza Masoud Mohamed aratabaza ni nyuma yaho umugabo babyaranye yanze ko uyu mubyeyi yabonana n'abana be ibyo afata nko kubuzwa uburenganzira ku bana yabyaye ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyoma tubahaye ikaze amakuru kandi kunywa live kuri Facebook ni BTN TV Rwanda dutangira namakuru twabateguriye nkuko nayo mbikomoje mu ngingo z'ingenzi kuri wa gatandatu tariki ya karindwi kwa cyumwa 2023 nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari kumwe na Madame Jeannette Kagame bafunguye ku mugaragaro ishami rya Afurika ry'ikigo mpuzamahanga cy'ubuvuzi cya IRCAD Africa rizajya ryifashishwa mu bushakashatsi n'amahugurwa ku ndwara ya kanseri ifata urwungano ngogozi umukuru w'igihugu yashimiye IRCAD kuba yaremeye gufungurira ishami mu Rwanda yagaragaje amateka meza y'amahitamo ko gushora imari mu Rwanda kandi hakoreshejwe ikoranabuhanga mu rwego rw'ubuzima ari by'igiciro kandi u Rwanda rusanga rufite aho rugeze narwo umukuru w'igihugu yagize ati gushora imari mu ikoranabuhanga byari ngombwa kuko ikoranabuhanga rikora mu nzego zose hakomeza avuga ko u Rwanda rwari mu nzira yo kwiyubaka hari abarucaga intege bagaragaza ko rutateza imbere ikoranabuhanga igihugu gifite ati mu 1998 ubwo twageragezaga kubaka igihugu cyacu tuganira ku kubaka ikoranabuhanga mu itumanaho bamwe mu nshuti zacu barambiye bati kuki mugerageza gushora imari mu ikoranabuhanga kandi abantu banyu badafite ubuzima bwiza ati narabasubije ni se kudakoresha ikoranabuhanga byo bikuraho icyo kibazo twaravuze tuti nibyo abantu bacu ntibabayeho neza ariko turavuga tuti dukoresheje ikoranabuhanga rishobora gukora mu nzego zose kandi ikoranabuhanga ntacyo ryakwangiza ubwo ryafasha mu nzego zose z'ubuzima bwacu IRCAD Africa kuri ubu imaze kwakira abagera kuri 60 baturutse mu bihugu birenga 15 byo ku mugabane wa Afrika barimo guhugurwa n'inzobere mu kubaga ikigo cya IRCAD gifite icyicaro gikuru mu Bufaransa kikaba cyarashinzwe mu mwaka w'1994 n'inzobere mu buvuzi Professeur Jacques Marisco bimwe mu byatumye mu Rwanda hatangizwa iki kigo Professeur Jacques Marisco yavuze ko hari uko u Rwanda ari igihugu cyashyize imbaraga mu guteza imbere ikoranabuhanga IRCAD yashinzwe kandi iyoborwa na Professeur Jacques Marisco mu mwaka w'1994 yinjiye muri Afurika mu gihe isanzwe ikorera mu bihugu bitanu birimo Ubufaransa hari icyicaro gikuru hakaba Brazil, Taiwan, Lebanon ndetse n'Ubushinwa mu kwagura ibikorwa byacyo IRCAD de France n'u Rwanda mu mwaka w'2018 byatangije ibikorwa muri Afurika ndetse icyicaro gikuru cyacyo gishyirwa i Masaka mu mujyi wa Kigali dukomeje n'andi makuru twabateguriye ka tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba umuturage witwa Ngabonziza ari uyutuye mu karere ka Rwamagana ari gusaba ubufasha ni nyuma y'aho arwaye ikibyimba mu bwonko bikamuviramo kurwara paralize y'uruhande rumwe none kuri ubu akaba nta bushobozi afite bwo kwivuza reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze Jeremie Iradukunda usanzwe uyu mugabo witwa Ngabonziza ari ukomoka mu karere ka Rwamagana ngo yari muzima gusa nyuma ngo yaje gufatwa n'indwara bityo kugeza izisaha ngo akaba yararwaye paralize y'uruhande rumwe bityo ngo kubaho bikaba bigomeje kumugora Ngabonziza ari mvuke Rwamagana mu murenge wa Kigabiro naje guhura n'ikibazo cy'ubuzima ubundi mbere nari muzima naje guhura n'ikibazo indwara paralize y'uruhande rw'iburyo ariko biturutse mu kuguru genda bizamuka bimeze nk'ikinya bigera mu gatuza mfata nina najya mpumeka nkumva nako mpumeka neza nakorora nkababara mu gatuza akaba ari kunkorora igikorwa cy'amaraso ubu ngubu byageze mu mutwe nyine ku buryo ngeze muri cya gihe cyo kurya ibiryo nabimira bigishyushye bikanyutsa mu gatuza kuko mu itama ry'iburyo nago numva ibintu bishyushye cyangwa bikonje akomeza avuga ko kandi ngo bamuhaye transfer imujyana mu Buhinde gusaba kamuca miliyoni zigera kuri enye ariko akavuga ko nta bushobozi afite bari banyandikiye transfer
bari bambwiye ngo bazankorera ubuvugizi nyine bama transfer yo kujya mu Buhinde kunkorera operation yo kugonka ko ni iki byimba kiri ngo birasaba hagati ya miliyoni 3 n'igice cyangwa enye kandi nge nta bushobozi mfite bwo kuba nayabona ngo njye kwivuza. Aha niho ahera asaba ubufasha ku mugira neza ufite umutima ufasha kuba yamufasha kugira ngo abone ko yajya kwivuza. 9 37 83 13 Ngabonziza ari yo nomero yanjye. Umugabo avuga ko uburwayi bumaranye igihe ndetse kandi no kwa muganga bamubwiye ko aramutse abonye ubushobozi bwo kwivuza yakwivuza ndetse akaba yakira akaba ari hahera asaba ubufasha. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu burasirazuba bw'u Rwanda. Nyuma y'inkuru duherutse kubagezaho ya bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Karangazi mu karere ka Nyagatare bavugaga ko batewe impungenge na bamwe mu bana b'abakobwa ngo bari guti wabo bakajya kwikodeshereza inzu ibyo bafata nk'uburaya. Kuri ubu buyobozi bw'akarere butangaza ko mu guhangana n'iki kibazo abaturage bakwiriye gutangira amakuru ku gihe. Byinshi kuri inkuru n'umuyange Jean Baptiste. Hari indaya zikabije ziteye ubwoba, icyo nicyo cya mbere kimbangamiye. Uko niko aba baturage bo mu karere ka Nyagatare biganjemo abo mu murenge wa Karangazi baherutse kumvikanisha ikibazo cy'uburaya bavuga ko ngo bwiganje muri santere yo mu Gikorosi, aho abana bakiri bato ngo usanga bati wabo ubundi ngo bakaza kwikodeshereza amazu yabo muri iyi santere. Ibyo abaturage bahaye inyito y'uburaya. Uburaya mu Gikorosi burahari rwose, burahari cyane mu Gikorosi. Abana batoya no gusanga babaho mu kabari bagatya mu rugo bakajya bakikodeshereza intuza amakamuntu yinzu. Umwana w'umukobwa wenda nk'imyaka ufite nk'imyaka 18 ava mu rugo iwabo akaza hano mu Gikorosi ugasanga afite akazu ke yiberamo ntagakigera mu rugo. Ibyo byo rwose birahari, barahari, barahari. Ubu nakwereka nk'umubare urenze nk'abana bane nangwa batanu bangu umugabo umwe ari kuzanza abagore bose bibana. Niba umugore yibana abagabo bamuziko yibana bose bari kujyayo inzugi bakazikura urugi bakarushira hariya. Niba usanze mundi mu nzu urugi ukaruteruramo ukarurambika nka hari urugi barukuyemo nyine umwe yamugure yamuhaye amafaranga undasanga yinjiyemo ahita rukuramo arurambika nka hari. Umukobwa nawe yari yatandukanye n'umugabo yaje kwibana nyine mu nzu ahantu ubwo murubwa buryo ahita urugi bahita barukuramo nawe ari indaya nyine. Abiganjemo ababyeyi bo bababazwa n'uko umubare munini w'aba bana ngo usanga bakiri bato ndetse ngo bamwe bataruzuza n'imyaka y'ubukure, akaba ariyo mpamvu basaba inzego z'ubuyobozi kuba babafasha iki kibazo bakagihagurukira. Ahubwo ubwo nanjye navugaga ngo nk'ubuyobozi bwatuvuganira bukaza buza gucunga umutekano nk'abo bana b'abakobwa baba mu kabari bakaba babakura mu kabari bakabajyana mu rugo. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Murekatete Juliet ntahakana ko iki kibazo gihari, dore ko agaragaza ko n'imibare ngo y'abaterwa inda usanga ikomeza kwiyongera. Gusa agasaba abaturage gutangira amakuru ku gihe kugira ngo abagire uruhare mu kurarura aba bana babashe kuba batabwa muri yombi. Urundi ruhande nanone tukabwira abo baba barura babaye bahari kandi barahari kuko niba tugira abana batwara inda z'imburagihe zatewe n'abantu bakuru kandi ukunze ntabwo haburamo bake bameze batyo. Uwo nawe icyo dukora umuntu yaba abana nawe ubana n'umwana arafatwa. Dutanga amakuru, turasaba abantu ko baduha amakuru kugira ngo umuntu wese wakora ibyo icyaha nk'icyo ngicyo cyo kuba yafata umwana mutoya akamushaka akamukodesheza ahantu bakabana ko batanga amakuru tukamufata, kuko nta nubwo navuga ko hari abo tudafata hari abo dufata bitewe n'amakuru twabonye. Niyo mpamvu twavuze ngo muri gahunda yamenya wiyoboye bamwe muri aba bana bagaragara muri iyi santere ndetse abaturage badatinya kuvuga ko bakora umwuga w'uburaya. Twagerageje kuvugisha ntibyadukundiye dore ko ntacyo bifuzaga gutangariza itangazamakuru. Gusa amakuru twabashije kumenya ngo ni uko umubare munini w'abaza kwikodeshereza muri iyi santere ngo usanga imbarutso ngo hari ubwo iterwa n'amakimbirane baba bafitanye n'ababyeyi babo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare.
Arakoze Umuyange Jean Baptiste abahoze mu gisirikare bakaza gusezererwa bakibumbira hamwe muri koperative Indatwa baratabaza bavuga ko bayobowe nabi dore ko ngo nta n'uwemerewe kuvamo ibyo bafata nk'akarengane bakaba basaba ubutabera byinshi kuri inkuru na Remy Ngabonziza. Ni bamwe mu basezerewe mu gisirikare bakaza kwishyira hamwe bakajya muri koperative Indatwa y'inkera gutabara bakomeje gutabaza biturutse ko ngo iyi koperative yabikomeje kuyoborwa nabi na retired captain John Gatabazi ngo akaba yaregize akarimake ngo dore ko n'ugerageje kubaza ibijyanye n'imiyoborere muri koperative afatwa akajyanwa gufungwa nk'uko bamwe mu bo twaganiriye panze ko amajwi yabo ndetse n'amashusho bijya hagaragara babitubwiye ibyatumye tuvugana n'uyu retired captain John Gatabazi maze adusubiza mu magambo yo kuri ibi bibazo agira ati sinzi impamvu barimo kuvuga yuko bayobowe nabi ariko twebwe tubayobora dukurikije amategeko atugenga ya koperative kandi tugakurikiza n'amategeko atugenga nk'inkera gutabara kuko nubwo tugengwa n'amategeko ya koperative ariko hariho n'umwihariko yuko dufite tugomba kugira discipline ya gisirikare tugakora ibintu nk'uko n'abayobozi bacu babishaka banamushaka ngo imigabane ntayihabwa ntawemerewe kuva muri koperative cyangwa kubera iki bihagaze gute ariko ubu n'umwe muri bo bavuyemo kandi umugabane we yarayabonye rero ibyo aho babikora si maze nk'uko amategeko abivuga iyo umuntu asabye kuva muri koperative yandika urwandiko urwandiko rugatwarwa mu nteko inteko rusange ikabyigaho ikaba ari impamvu ashaka kuvamo akagirwa inama iyo akomeje akanangira akavuga ati ngende ushaka kuvamo kubera impamvu zanjye bwite ubwo ubu ngubu avamo nk'uko amategeko abiteganya ariko kugeza ubu ngubu abantu tuzi abantu babisabye ubu ngubu witwa Buduru niwe wasabye kuvamo aguma avuga ati ngiye ndashaka kuva muri koperative turabigaragaza mu nteko n'abayobozi bacu turabibabwira tuti rero uyu munyamuryango akomeje kunangira gushaka kwitandukanya n'abandi arashaka kuva muri koperative kubera impamvu ze bwite nizavuga nta n'ikindi agaragaza akomeza agaragaza yuko uwaba utanyuzwe n'imiyoborere y'ikoperative yakagombye kuba yagana izindi nzego kandi baradukurikirana umunsi ku wundi bakurikirana ibyo dukora bazi ibyo dukora ntabwo ari ibanga umunyamuryango wese ubishatse araza akabibwirwa akabigaragarizwa byaba ibyerekeye umutungo byaba ibyerekeye ibindi byose by'ibikorwa dukora utanyuzwe hari inzira zindi ashobora kujyamo ku rwego rw'inkeragutabara hari abashinzwe koperative z'inkeragutabara kandi abenshi bagiye rwose naho bakavuga ibibazo byaho tugahura tugakora inama tukabikemura nta muntu tubindikiranya cyangwa ngo tukandamize kubera ibibazo abafite byihariye cyangwa se ibyo muri koperative ni mu gihe kuri ubu ngubu izi nkeragutabara ziri muri koperative Indatwa zikomeje gushyira amajwi y'abejuru zigaragaza yuko retired captain Gatabazi uyoboye iyi koperative akomeje kwitura mu bihombo ngo dore ko no mu minsi yashize nabwo agiye akagura inzu ishaje atabyumvikanyeho n'izi nkeragutabara akaba ariho zihera zisaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo imicungire mibi ikomeje kugaragara muri koperative yabishobore kuba yakemuka. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Dukomeje n'andi makuru twateguye kandi bakomeze mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi aho hari abacuruzi bakorera hanze mu isoko iri rya Bugarama bavuga ko izuba ngo ribicira hanze ndetse n'imvura bakaba basaba ko bakubakirwa byinshi kuri inkuru na Akimana Ernest. Ndi rwagati mu isoko mpuzamahanga rya Bugarama icyiciro kimwe bacururiza mu isoko imbere ikindi bagacururiza ku mbuga bavuga ko imvura iguye bahita abandura ibicuruzwa byabo bakabyugamisha cyangwa bamwe bagakoresha shitingi kuba adafite imitaka ntabwo nyine imitaka niyo idufasha yaba imvura cyangwa se umuyaga uyigurukije tugahita ko twinjira mu nzu tukugabanyije imvura yashira tugasohoka kuko turabyugamisha aho mu nzu ni ukuba nyine gutya amatungo ntabwo akundana n'imvura iyo imvura yaguyemo nyine izuba ntiryongere kwaka ibyatsi birabora n'uruhombo rugaturuka aho ngaho ako twasabye ko batwubakira hangari gutya hano genda bashobora kuzayubaka turambura nyine imitaka tukifuga utaba ufite akajya kugama mu nzu
Nu, kuri imitaka nta soko ihari ihari ngo tuzagura imitaka. Ibishitingi dore rimwe hari giye tubibika. Ibishitingi umfite ibishitingi hano nabitse. Imvuri yiguye ndatwikiriza. Ariko ubu ngo wabayobozi bahari sinabi kwikuru. Ikibazo ngiyewe mfite dufite hano twebwe dukorera hanze. Kandi mu gukorera hanze ntabwo twebwe ntanzu kandi badusoresha. Turajyanwa mutuvuganire basi batwubakira igihangari kuko n'imitaka ntibayishaka. Namashitingi ntibayashaka kandi ducuruza ibintu by'imyanda kandi ntibemera ko twabijyana mu zukora ko muzarambakara. Aba bahacururiza bakomeza bavuga ko basezeranijwe ko bazubakirwa hangari kuri iyi mbuga, nyamara ngo barategereje amaso ahera mu kirere. Icyifuzo cyabo nuko yakubakwa bakaruhuka igihombo cya hato na hato bahura nacyo. Basabye ko bazatuyishirira hangari hano barayitwemere ko bazayihashira. Kandi bigasaba ngo tugire imitaka umutaka yuguza ari mucyasha ukabutira hano kandi bagaye MTN baraza bakabutunyaga bakabutwara bigasaba ngo dushake imitaka ikiri ishashe kandi twatari ngo batwemeye ko tugomba kugiye cyose gutwe turambuye iyi mitaka tugasaba rero bashakira nyine igihanga imitaka ivemo n'ibishitingi tunarama bishaje bivemo kandi tujye tugaragara turi abagore dusobanura ubwo rero turigira ngo mutuvuganire basi badusakarire kubera imvura n'izuba biratugota kandi dutanga imisoro aha rero hari n'abacuruza nta misoro batanga kandi bafite n'amafaranga kandi ntayo dufite rero mutuvuganire basi badusakarira hangaha hangari kubera ko n'ubundi turasora ubundi iyi mitaka ivuga kuko n'ubundi iyo baje leta baravuga ngo batwimure bakajya kuduhisha n'ibi bitara byose ugasanga ni ikibazo ubwo rero mudusabire nibura badusakarire tujye dukorera ahantu tutanyagizwa tutumva neza. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigane Seti avuga ko batazayubaka muri uyu mwaka cyakora ngo bazabishyira mu ngingo y'imari y'umwaka utaha. Niko icyagaragaye ni uko hari n'abaturage bamwe barimo bacururiza hanze mu minsi yashize twagiye tubasura tureba ese hakenewe iki kuko ubona nk'ibijyanye n'ibitoki hakenewe ko hakubakwa aho nk'ibitoki bicuruzwa. Ibyo bavuga ariko ko nibyo byo kuvuga ngo hobe hakubakwa igihangari ariko ukareba ese isoko rimeze kuriya ryiza kuriya wazana igihangari mu by'ukuri. Ahubwo turimo turareba uburyo habaho guteganya uburyo twubaka isoko n'ubundi kuko ni isoko rinini ririya kandi twabonye ko hari n'imbuga yasigaye ku buryo nabyo birimo bitekerezwa ku buryo hakubakwa habaho extension ya rya soko atari ukuzana umwanda hariya kandi ubona ari ahantu hagezweho. Uyu mwaka ntabwo rero dukoreye kuba hari asoko tuyumva ko twashyira mu ngengo y'imari y'umwaka utaha n'ubushobozi bw'akarere. Iri soko nyambukiranya imipaka rya Bugarama ritundwa n'abaturage baturutse mu gihugu cy'u Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abanyarwanda baturutse mu bice bitandukanye. Akimana Ernest, BTN TV mu Bugarama mu karere ka Rusizi. Naho umwarabukazi witwa Moza Masud Mohamed aratabaza nyuma y'aho umugabo babyaranye ngo yanze ko uyu mubyeyi abonana n'abana be, ibyo afata nko kubuzwa uburenganzira ku bana yabyaye, nahera asaba ko ubuyobozi bwagira icyo bubikoraho. Byinshi kuri iyi nkuru na Ndahiro Valence Papi. Usange kimbabaje n'izi mvune bangorera rwose je hakozwa izo mvune zose kuva kutabona abana maze imyaka ibiri ntabwo ndamarana iminota itanu n'abana bane ntabwo mbyemerewe. Ndashaka ko ubutabera bwampaye uburenganzira bwo gusura abana no kw'abana basura ariko bikagera kuri tere ntabwo bikora.
Mukiniga n'agahinda kenshi Moza Masudi Muhammadi umwarabukazi uvuga ko yashakanye n'umunyarwanda mu buryo bw'emewe n'amategeko Semanyezi Mbayiha Didier batuye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo kuri ubu arimo gutabaza inzego zitandukanye ndetse na nyakubahwa perezida wa Repubulika ngabe yabasha guhabwa uburenganzira ku bana batatu yabyaranye n'uyu mugabo ngo nyuma yaho ibijyanye n'imyubakire y'ingo cyangwa se imibanire binaniranye bakiyambaza ubutabera bukagena ko bagomba gutandukana ariko hakagenwa uko abana bagomba kurerwa ndetse ngo mama wabo yazajya ava mu butumwa bw'akazi arimo mu mahanga akazajya asurwa n'ababana ngo uyu mugabo yaje kubitera utwatsi ibyo ahera hatabaza avuga ko ibyo arimo gukorerwa ari yicwa rubuzo ndasaba ko ubutabera genzura kazafasha kubera sinshaka mu Rwanda cyangwa abategetsi b'u Rwanda bagira impuhwe bari abana abana ni abanyarwanda ni abana b'igihugu barimo kurerwa nabi barimo kukwigisha kutukunuka dutuye hariya inzu yabo iri hejuru ngendi hasi kuva ngeze mu Rwanda ko kabi akabaho ntabwo ashobora kubazana mu cyubahiro ngo musubize abandi basi mama wanyu aramuzana akaba abigishe mugende mu mucuke mufite ko mutamushaka abana bamaze kuba kugira trauma umwana ubuzwa nyina kandi ari hasi mu nzu yo hasi nsaba ko nyakubahwa mukuru w'igihugu perezida ari umubyeyi nawe ni umubyeyi ayigira impuhwe ngengire uburenganzira ku bana bwanjye mu cyubahiro apana mu gushinyagurirwa na Didier Mbayiha Semanyezi n'umuryango we Didier akavuga ngo uwo muryango we ni abantu bakomeye mu Rwanda akiha kunkoresha icyo ashatse ye ndi umubyeyi ndi umunyamahanga ariko ngomba guhabwa uburenganzira nk'umubyeyi ufite abana batatu b'abanyarwanda akomeza avuga ko kuba Semanyezi Mbayiha Didier afite mushiki we ukora mu nteko nshingamategeko ndetse na mukuru we w'umuprokireri ari bo umufasha kumugumutiza umurindi uyu nguyu agahabwa inkwenene ku manywa ya rukamba amabwire n'uriya ankorera irondo uyo witwa Nkubito Emmanuel ava mu kazi ke ko mu prokireri akaza gukora irondo gute irondo hari igihe naje kureba abana nje gukomanga ku rugi aza gukora patrouille muri karitsiye kandi atari akazi ke muri ibyo bibazo byose abashiki be n'umuryango we barabishyigikiye cyane hari n'umushiki we ukora muri parlema y'u Rwanda agasa akazi ke ku manywa ko muri parlema akaza agasaba ngo ndimo kuburana rwose akavuga ngo muzane ngo ndaye imbere y'abantu imbere y'urugari rw'abantu yitwa nde uwo mushiki ukora muri parlema Semanyezi fungura amazi afungira fizibu yo muri toilette ni kuvuga shofo irahagarara amatara nabonaga numbone koga neza arahagarara sanga inzu yose iracanye ariko ntihariya hahazimije none ndakeka ko ari yumvise amazi ni ibintu byinshi akora n'igihe ntahari avuga ibintu byinshi ngo umukozi we w'umugabo ngo agende gufata ku ngufu umudamu kora iwanjye n'ubucuruzi ibi byatumye ku murongo wa telefone tuvugana na Semanyezi Mbayiha Didier ku ruhande rwe abanza kudusekera cyane arangije aravuga ati muzi ikintu bita avocat de diable ntayo nzi ariko ntabwo nagutukaga Valens ahubwo uwo mumama ujya kundega kwa Valens papi nta mutima wa kibyeyi afite nibigenda neza n'abo bana nazaguha gahunda ukaza ukansura mu rugo ukabaganiriza ariko utaje no mu rwego rw'itangazamakuru kuko babonye n'itangazamakuru wabubahahamuye hari raporo yaturutse ku kazi iwabo ivuga yuko abana banze kujyana na nyina hakaba nini raporo ya NCDA nayo isobanura yuko abana banze kujyana na nyina niba ureba kure nk'umunyamakuru ibaze bari abana banga nyina uriya mugabo yarabaroze cyangwa usibye ko mu kinyarwanda ngira ngo abagabo ntabwo bajya baroga ibi byatumye tuvugana na Evariste mu Rwanda Shyaka
umuhuza bikorwa w'impuza miryango iharanira uburenganzira bwa muntu Krado by'umwihariko akaba ashinzwe uburenganzira bw'abana nawe tutangariza ko kino kibazo agiye kugikurikirana ngo nacyumvisha uyu munsi icyo twebwe tugiye gukora no ubuvugizi gusa icyo nakubutsa nuko nta muntu ukwiye kwishingikiriza ngo afite mwene wabo ukomeye ngo ahohotere undi nawe bene wabo niba bari kwinjira muri dosiye z'imiryango z'abandi bantu nabo bari kuvanga kandi ni ibintu bihanwa n'amategeko rero icyo tugiye gukora ni ubuvugizi ni ukuvugana n'abantu bo mu kigo cy'igihugu gishinzwe kurengera umwana noneho tukareba uburyo ki uriya mugore ashobora kuba yafashwa agatanga ikindi kirego cyihuse cyo kugira uburenganzira ku bana biwe noneho ku buryo bibaye ngombwa urukiko rwakwemeza yuko abana babana na nyina niba urukiko rwaremeje ko abana babana na se ariko bikaba bigaragara yuko ise atari gushaka kubahiriza ibikubiye mu myanzuro y'urukiko urukiko rushobora kongera gufata umwanzuro abana bakabana n'umubyeyi w'umumama bakabana na mama wabo ubwo rero nibyo twakurikirana tukazanamufasha byaba ngombwa kuba yatanga icyo kirego kugira ngo iby'urukiko rwemeje byubahirizwe cyangwa hafatwe indi myanzuro uyu muryango nubwo watandukanyijwe mu rwego rw'amategeko uyu mugore ndetse n'uyu mugabo baracyabana muri iyi nzu batuyemo ya etaje herereye mu murenge wa Kimironko aho umugabo urukiko rwagennye ko agomba kuba hejuru ubwinjiriro bwe bukaba buriho umuzamu ndetse n'umugore agahabwa uburenganzira bwo kuba mu nzu yo hasi nawe ubwinjiriro bwe hakaba hariho undi muzamu bamwe mu baturage baganiriye natwe mu buryo bw'ibanga rikomeye bakadusaba ko amajwi yabo atashyirwa hanze ngo kuko bakwikomwa n'uyu mugabo badutangarije ko bafite impungenge z'uko uyu mugore ashobora kuzagirirwa nabi bagasaba ko ubutabera bwakagombye kubirebana ubushishozi bagatandukanwa mu buryo bweruye umwe akagiraho yerekezwa n'undi akagiraho yerekezwa ngo hatazagira uhasiga ubuzima bakazatabara baje gushyingura BTN TV mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ahani naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimiye Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda